imyenda yawe sohokera mu nzu gira vuba sohokera mu nzu none se ubu direka nkuva ni iki wafasha ni iki wafasha uyu mwana uzamurera wenyine uzabasha gukora ibintu byose ni iki wafashaga ubu igihe cyose namye mufasha nkagufasha nkamugumana nkagira gute ngo nuko nta kazi mfite aka kanya nyiturano mayo no kuvuga ngo sohoka ugende yego we dushobora kuba tutazashoboka nukabanyirukanye ariko nuramuko nkeneye sawa ihute gira vuba ntago nzagukenera w'intege mu myaka ingahe tubaye se ko mukeneye hiki ubu nawe uri umugabo nzagukenera mu iki wowe umwana wawe niba arazagukenera azagusange arahari je nta kintu uzagukeneramo sizogero kubona n'umunsi warimo. Hello guys, mumeze mteni kuri Dodo Praka nk'ibisanzwe mwaramutse gutera show you boss Praka rero sizo ibyo buryo ndavuga gusa mwibutsa neza niba ari ubwa mbere ugeze kuri channel ibuka ukore subscribe kugira ngo ujye ubona video zacu ni Praka kugira ngo ujye uryoherwa ubane natwe kandi ujye wibuka ukore na share ukotere na comment ibyo bintu nibyo tuba tugukeneyeho umusazi wawe uduhaye ubundi bindi nta kindi rwose Imana ikadukorera utuntu twacu. Uyu munsi rero Praka arateguye man je umunsi hari igihe negura Praka aragiye nkabona ndi kwibabariza umugabo ariko sinzi je niba mu mutima we atabigumana ariko mbona mu rugo biba byarangiye nyine akizera ko ari Praka kandi koko rero uburyo bagiye ari Praka ariko Praka rero ngiye kumukorera uyu munsi nanjye ubwanjye ndabizi neza ko giye kwibabariza umugabo gusa nyine mumfashe mwebwe muri hafi mukurikirana akantu kandi ntihagire ikintu kiri bubacike gusa yire munansabira imbabazi ndabizi neza ndamubabaza pe uyu munsi ngiye kumubabaza kandi nyine ni Praka si barabipanze ngo ni ikintu kibaho na mupangiye ariko mwebwe mubane nanjye karuku kandi mwebwe murabona iyi myenda uri kuyibona Very bad. Mwebwe mukurikirana akantu kandi baraje bone ikibye tugiye gukora. Kavigiye mu cyumba ubwo wageragiye hanze ndumva agiye kuza kwinjira mu nzu. Sebeleke fata imyenda yawe sohokera mu nzu gira vuba sohokera mu nzu ugenda ufate n'iyindi isigaye mbone wasohokeye muri ino nzu usiga ntabwo gukeneye no si no mu nzu no kujya kukubona mu buzima bwawe si gukeneye ibibazo byitse gufata neza ariko ndo bazagiye gukina amafilme ko ndeo ibintu byo gukina amafilme ajango warabyitoje sawa ari badi gukina filme nawe wazikira kuko niba tuzikirana bikaryoha ubwo nyine nawe wazikira nawe uzageyo hari ikibazo umuntu w'umugabo aririrwa mu nzu nta kazi ko se nzagutunga ntuge n'umwana twabyaranye koko oya akuri ubu kabyariro kurengera ndavuze ngo nsokera mu nzu uri kwicara ureba televiziyo waguze se ndavuze sokera mu nzu cyo ndi kuvuga ntabwo cyumva inzu nayo wishyura ntabwo bizi utuma nanagukorora nandi kintu ubushoboye ubaka kanya ufite akazi ese mfite akazi utagafite mbere w'ibanga ko utigeze ubona gusohora mu nzu bere wowe wigeze ugira akazi wowe kuva ko abana wigeze ugira akazi naka gatambaro dutegura
ni iki waguze muri ino nzu nararonde ntayo waguze ni iki waguze muri ino nzu n'iyi ntebe ko ntayo waguze uri kuvuga kazi uraziduka urafata breakfast urafata iki nta sono nafite ndavuze ngo sohoka muri ino nzu gira vuba nta cyo ushaka kumva sohoka muri ino nzu ikintu ushaka kumva muri wowe no kubona usohoka kandi ntugire ikintu cyawe usiga hano si twenda n'inkweto gusa hari ikindi ugira hari ikindi kintu ugira muri iyi nzu ubu kubera ko wumva ufite akazi aka kanya cyangwa wumva ari wowe umeze neza kubera ko ngende gushakisha akazi nakabuze ese ngiye nkabona sifite amaguru we ntuyafite sifite amaboko we ntuyafite si ufite umutwe we ntufite nkabona gute wowe ukakabura gute umuntu w'umusore ni uko ahubwo wiyemera ngo hari akazi utakora ukuva ko wakirirwa mu rugo ubona amafilme wireba amafilme nayo mu amafaranga yo kuyafatisha ukabona kugura internet ko nta n'isoni ugira umuntu w'umugabo ungana nawe umva mbabarira ikintu nkeneye kumva no kubona mbone wasohotse wansohokeye mu nzu wajya mu bavandimwe bawe wajya kwa mushiki wawe wajya iwanyu aho ujya si handeba musharami icyo ushaka ari ukubura wansohokeye mu nzu iyi nzu ntayo wishyura urabizi nihanganye kera mana nyagasani izo muwe na ntabwo genda uwo gutuwo ngamanza kumvira mane ntukajye ukunda gufata ibihembo byitiranye uyu munsi ni wowe ejo ni ngewe ubu uri kubona uwumva kubera ko ari wowe wabashije kwishyura inzu cyangwa ari wowe wabashije kugura umuriro no guhaha uri kumva nyine ari wowe ufasha uru rugo neza ntabwo ari uko urugo rwubakwa abantu urugo habaho umwe ashobora kumanuka hasi undi akazamuka ako kazi nawe ejo wakabura nanjye ejo nkabona akabura wibuke ko dufite umwana umuhanga wo kubaka urugo we umaze imyaka hafi 3 nta kintu ukora nta ruguhahira ubwo urumva muri iyo myaka 3 nyuma y'iyo myaka 3 gitangaza imari itagukoreye igiye kujya gukorera nyuma y'iyo umva izakigukorera nta kibazo ngiye ntabwo mukeneye ubu muri aka kanya umuntu ufite guhahira n'umwana nabyaye gusa kandi wese irakubyara no rero kamwereke nanjye mfite aho nkomoka mfite n'ababyeyi sibyo uwo mwana mume mujyane umwana wigeze se ni igiki sizamu uzagiye kumushyira nyoko se aba ari wamuhahira nta kibazo umva no ndacyafite amaboko mosherami ntabwo umwana wanjye ari wo kujya gutungwa n'iwanyu azatungwe n'iwanyu ntakiriho cyangwa inaramugaye mu gihe ndiho nta muntu uzanderera umwana urumva neza uyu mwana uri kuvuga uretse kubazi ko ari uri papa we nta kindi kintu mumariye nta rukweto uramugurira nturamusukisha nta mwenda uramugurira nta even nayahurute uze kumugura ku muhanda ari mu mafaranga yanjye nubwo abona uyimugurira ariko uri mu mafaranga yanjye mba naguhaye urumva neza ni igiki se umumariye kuba witwa se gusa wumva ko aricyo kintu umariye umwana wawe tujye turi gufata ibintu ngo tubikabirize uri kuvuga ngo ninsoka umuntu w'umugabo nsoka ahangaha mu gipangu abantu bose bandi banzinga imyenda ngende ahubwo bahita babona ko ubugabo bakubonagamo ntabwo kugira ariko ndakeka banabizi niba babona umuntu w'umugabo yirirwa mu rugo se ayirirwa n'umwana nta kazi agira nta n'ikintu na kimwe ajya atekereza ubwo urumva batazi ko uri umugabo uteye isoni no gusohoka hano muri iyi nzu wabibone gira vuba fata imyenda yawe yose iyo niyo nayo mbashaye guterura yenda ufate yide soke sirogiye kubona muri ino nzu nuzaza ushaka no guhura n'umwana wawe ujye ubabagara mu kuzanira ntabwo uzongera kunyinjirira mu nzu nzaza mbamo iyo ariyo yose ntabwo ugiye nabana n'umugabo nkawe yo nireba uko umeze umugabo wigize umusonga rero udashaka gukorera urugo ariko bibaho gute ko ugomba kumara imyaka hafi 3 ine huko nta kazi ugira ibintu kandi uzabyicuza nicuza iki nta kintu nzabona umamagara umbwira ngo ibibazo by'iki niki urukumva ibibazo uzabyishuza naba ntari none se ubude reka ni iki wafasha uyu mwana uzamurera wenyine uzabasha gukora ibintu byose ni iki wafashaga ubu igihe cyose namye mufasha nkagufasha nkamugumana nkagira gute ngo nuko nta kazi mfite aka kanya nyiturano mayo no kuvuga ngo sohoka ugende yego we dushobora kuba tutazashoboka nukabanyirukanye ariko nuramuko nkeneye
sawa ihute gira vuba ntabwo nzagukenera w'intege ikibazo n'ubundi mu myaka ingahe tubaye se ko umukeneye hiki ubu nawe uri umugabo nzagukenera mu iki wowe umwana wawe niba arazagukenera azagusange arahari je nta kintu uzagukeneramo sizogera kubona n'umunsi warimo nshaka abagore mwibagirwa vuba kwibagirwa iki n'iki nibabwira nk'ikintu naba nibagiwe cyatuma uvuga gutyo nta na kimwe urumva amagambo yose uvuze ariko urumva ntarakwiri guhanganiye we urumva ntarakwihanganiye reba igenda kurwajije cyose kingana gutyo reka nyine ngende manda hari akazi sengera hari akazi ndekura nyine ngende nabyumvishe message yawe yatambutse ni prank nta bya prank ni prank izina ry'Imana ntabwo ari prank ni prank nishakiwe na prank n'ubundi ko kubyo wavuze ni ukuri nta kazi mfite reka ngende ni prank sheri ni prank prank unyurira ibintu byo mu nzu waguze oya reka ngende ni prank be ndo ni izina ry'Imana yaba ari prank n'ubundi ndagenda ni prank be so wavuze ngo ntabwo byabyicuza amagambo wavugiye muri iyi prank yawe n'abari prank uyatekereze yes so ni prank ni prank nonse ubuyobozi wamurije baby ni prank ariko please oya reka nyine ngende ni prank sheri babarira ni izina ry'Imana n'ubundi ndagenda oya mbabarira daddy babarira oya mbabarira daddy ubuze ko ibyo bintu nabikubwiye yabyihorere daddy ni prank urumbwije ukuri ukanyako nta kazi uretse wowe niwe utunze urugo niwe uhaha buri kimwe cyose none se nyine kuba ibyo bintu ntitwabivuganyeho mu gihe ibyo bitarakunda ariko ntibivuze yuko nyine bene prank uretse kubwira ubushize twakoze prank urarira twemezanya ko ibintu tugiye kubihagarika ibintu by'amaprank none uzanye prank yo kumbwira ibi mbese nyine ni prank nyine nase giye ko wandijije sawa ntabwo bariye izina ry'Imana n'ubundi ndabona mumbabarire imbabazi usabira imbabazi ndapfuye none haranyica uziko bigize seriye mfata bwowe noneho